Amahoro ya nyagasani nakomeze kubana namwe mwese mutwereka ko mudukurikiye kuri sheni yacu ya Rwagakoco Live TV. Turacyakomeje na ya nkuru yacu urukundo n'amayobera. Uyu munsi tugiye kubagezaho igice cya 11 ndetse n'igice cya 12. Mbere yo gutangira reka twibukiranye ko byakatonda nyuma y'uko igisasu giturika tutabashije kumenya neza umuntu wari umuhamagaye. Yahise asohoka yiruka, naho Irene we yari amaze kubwira story wa muhungu w'ikihebe yose. Kinamusaba ko bazigumanira iteka. Twari twamaze kubona ko Alice mu gihe kinini yari amaze atari kumwe na mukuru we. Buri umwe wese afite amabanga yihariye ndetse n'amateka kabuhariwe. Igice cya 11 kiratangiye. Byakatonda rero yahise agenda, batwereka arimo imodoka yageze ahantu ahita yambara ikote kuko yavuye mu kirori. Yari yiyambariye agapira gasanzwe, nuko arongera aragenda. Tubona agiye ahantu hari inzu nziza cyane, hari abagabo bambaye amakositimu bafite amayekuteri mu matwi. Yarahageze nta bintu byinshi, umwe yahise ajya imbere undi ajya inyuma bajya kumwereka umushaka. Ariko aho yanyuraga hose hari za kamera ndetse n'abasore b'ibigango kabisa, ubona ko bakozi baba. Agiye kugera aho bamuhamagaye ari babanje kumusaka, anyura no muri sikaneri ya indi fotora no mu magufwa imbere. Arongera arakomeza agera ahantu bamwerekaho arebesha ijisho, babanza kurera muri sisiteme niba arimo. Sisiteme yaremeye, baramukingurira arinjira, bamwereka ahantu hari icyumba hicayemo umugabo umwe rukumbi. Akimubona aramubwira ati tambuka. Aragenda ahita yicara, Byakatonda ahita avuga ati ariko se nyakubahwa, ko twari twavuganye komishoni ngiye gukora ariyo ya nyuma, nanjye nkigira mu buzima busanzwe ngataha nkashaka umugore, nkaba nari ntegereje no kugira umuryango mu minsi iri imbere. Bigenze bite kongera kumpamagara mu kazi? Nyakubahwa nta gutinda yahise abwira umusore we wari uri ku muryango akoresheje itumanaho ati mumubwire yinjire. Byakatonda arikanga. Muri ako kanya abona hinjiye wa mugabo wohereje kuri misiyo Irene. Ariko mwibuke ko Byakatonda ntazi akazi akora, ariko azi ko ari umuganga mu buzima busanzwe. Wa mufanda arinjira ahita asuhuza ati mwiriwe nyakubahwa president. Ahita asuhuza na Byakatonda, president ahita amubwira ati cara. Tugaruka kuri Raisi ari kumwe na wa mukobwa bicaye muri saro. Umukobwa ahita ahaguruka ati ndatashye nahejo. Raisi ati sawa mukundwa, aramuherekeza mugeza ku modoka arinjira ahita amukubita akabizu ku itama ati turavugana. Ahita yatsa imodoka undi ahita akanda telekomanda aramufungurira igipangu arasohoka. Aragenda undi ahita asubira mu nzu yihuta, afata ka gatelefone gatoya akunda guhamagaza umuntu utaramenya neza. Muri ako kanya arongera arayifata ngo yahise ahamagara ati mission completed. Nta bintu byinshi bajya bakunda kuvuga ati mission ndayisoje. Undi ati akazi keza. Iyo fone yari ifite ukuntu ihindura amajwi ku buryo unayitraka inzu utamenya uwo ari we. Ahita yongera ati hari ahandi hantu usigaje kujyana ibicuruzwa, ngira ngo murabyumva ibicuruzwa by'ibyihebe n'ibisasu. Uraza kubona amerekezo mu kanya cyangwa se wahita na address. Ahita kupa yirambika ku buriri ari kubona ko atishimiye ibintu akora, nawe bitamunezeza. Muri ako kanya tugaruka muri ya nkambi. Byari mu gicamunsi, ibyihebe byicaye bikina, abandi bakora imyitozo, abandi bari ku burinzi. Hari ahantu rero hari ikizu kimeze nka gereza, tubona hafungiyemo umwana w'umukobwa mwiza cyane, gusa ubona ko yababajwe cyane. Hahita haza ikihebe kimusunikira ibiryo munsi y'umuryango, umuceri nawe utagira imboga. Kubera inzara disi, kahise kawegera karavuga vuba vuba, kawusoje gahita kicara hasi kararira. Ikihebe kiraza kirakareba kituririza ahubwo wowe uri umunyamahirwe, abandi tubafungira mu mazi, none dore wowe uri kuri Dodoma. Ako kanya bosa Adiri yahise aza aho muri gereza, araza afata ka gakobwa, ibyihebe byari bigahagaze inyuma. Ahita akabwira ati humura sheri wawe yatangiye gukora akazi neza, asigaranye imisiyo ebyiri gusa z'ingenzi, natazigwamo azakubona ukiri muzima. Agakobwa kahise kiheba, ahita abwira ibyihebe ati nimukazane mugende mukuhagire mukambike neza, ntimuzagasubize hano muri gereza, mugafungire mu cyumba cyiza, mujye mugahira n'ibyo kurya ku masaha sheri wako atazasanga karananutse. Ahita agafotora aragenda, bahita bagafata ku gakobwa bakajyana ahantu mu kirongozi, bafata umupira w'amazi bakajya bagakubitisha amazi barakuhagira. Bahita bagenda bakajugunya mu cyumba barakinga. Katugaruke kuri Irene na wa muhungu w'ikihebe bakundanye muri iyi minsi cyane. Umusore aramubwira ati ndifuza ko nzajya kukwereka mu rugo, gusa papa ntago yoroshye kumuhinguka imbere, ntibiba byoroshye. Umukobwa ati none se
abahehe umusore ati nanjye sinjya mpamenya mpamenya iyo ngiye gutaha gusa Irene ahita yisekesha ati noneho papa wawe ahora yimuka umenya ari umucuruzi ukaze naho umusore ati oke ibyo tubyihorere uzaba ubimenya umukobwa ahita ahaguruka aramusezera amukubita akabizi ko kwitama ati saba bayi nahejo umukobwa ahita agenda ariko umusore hari abasore papa we yamushyizeho bamucunga buri cyo akora cyose ndetse bakabimenyesha papa we nubwo atabizi azi umwe wawe undi w'umuhanga kuri mudasobwa yamufungura urwo yari afunze batugarura ku mukobwa yageze hanze umusore bakorana yahageze hahita yinjira vuba bahita bagenda bya bisore byagiye kugera hanze bibura umuntu ako kanya umukobwa ari mu modoka yahise ahamagara ba mufande bamuhaye mishoni bahita batwereka cyicaranye na president ndetse na bya Katonda yabonye nimero ya Irene iramuhamagaye arababwira ati sorry uyu ni wa mukobwa nohereje kuri misiyo nyakubahwa reka manze numve amakuru amfitiye ati saba banze umuvugishe ahita ahaguruka hajya ku ruhande ati bimeze bite umukobwa atafande kiriya kiheba diri nticyoroshye kubera ko nta hantu kiba kabiri igihe kinini gihora kimuka bizangora kugifata afande ati oke gusa iyo misiyo twayikoherereje tubizi neza kuyishoboye nuko rero uwo musore azakugeza kuri se turabyizeye Irene ati sawa afande umusore wamaze kunyiyumvamo ati nta kibazo afande ati nuko rero akazi keza kandi ujye umpa amakuru ku gihe ahita asubira kwicara president ahita amubwira ati dore uyu mugabo nagira ngo mumenyane kuko ibintu ntibyoroshye igihugu kimaze kubindira ibyihebe n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi byinshi harimo gushimutwa abantu gutega ibisasu biri guhombya igihugu rero uyu musore niwe bakunze gukora izo misiyo zibanga akazi kora neza cyane ku buryo twari twaranamuhaye ikiruhuko nubwo yifuzaga kubivamo gusa igihugu kiri mu kaga niyo mpamvu twongeye kumwiyambaza nk'umuntu ufite ubunararibonye muri kano kazi ikindi uhite ushaka abasore bose wizeye bashoboye akazi bagufashe tudatinze rero nagira ngo mukurikirane ibikorwa bibi byose biri gukorwa cyane cyane ibyihebe biri kugenda bitega ibisasu hano mu gihugu cyacu mugerageze mu birwanye pe bose ati yego nyakubahwa ahita ababwira ati ngaho nimugende bahita basohoka bageze hanze bya Katonda yahise afata telefone ahamagara umusore wa mbere bakoranaga za misiyo zikomeye zose batwereka yibereye ahantu mu kabyiniro abona ko muredi we ahita asohoka ajya ahantu hatari urusaku ati bite badi ati ni sawa bya Katonda arakomeza ati none handa gushaka uzane na wa musore wacu kwabuhariwe kuri mudasobwa ahita kupa yinjira mu modoka bajyana na fande bajya ahantu ku nyubako nziza bagezemo basanze harimo ibikoresho hafi ya byose by'itumanaho asangamo umusore wajyaga bafasha bafande mu kazi ako kanya aramureba ati sawa buretse gato nkwereke akicara ku mashini yatangiye gukurura amanimero atazwi yahamagaye muri iyo minsi mbere y'uko igisasu giturika akiri muri ibyo yagiye kubona abona nimero iramuhamagaye y'umugore we arayihorera irongera nk'inshuro enye aba arayifashe akiyifata yavuganye n'umuntu ahita titira ararabirana agwa hasi afande arikanga ese bya Katonda bayiki naho utaha turabakunda cyane cyane cao cao gusa mwanditse ni wawe undi ndetse ni nawe uyibagezaho ni Kagoma mugira amahoro y'Imana mukore subscribe share ndetse na like nyinshi. Ngiye kubaha ikaze nanone inkuru yacu n'urukundo n'amayobera tugeze ku gice cya 12 duheruka bya Katonda amaze kuga igihumure mu gihe yari amaze guhamagarwa n'umukunzi we Irene afande we byahise bimucanga ibibaye naho adira ikihebe gikuru cyo twasize kimaze korohereza umwana w'umukobwa cyashimuse cyamujyanye noneho mu cyumba cyiza aho azajya yitabwaho biruseho igice cya 12 turatangiye tugaruka kuri Reisi yicaye arimo yibaza yahise yibuka ukuntu yarabanye neza n'umukunzi we kumbi wa mukobwa Diri yashimuse ni mushuti wa Reisi ngira ngo ni nayo mpamvu ari gukora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi yahise atangira kwibuka ukuntu umunsi wa mbere yaragiye kumufata ku kazi aho yakoreraga agasohoka ubona atishimye Reisi yaramubajije ati bite Belinda akazi kagenze neza kumbi yitwa Belinda Belinda yahise yinjira mu modoka ati ni sawa sheri ariko kano kazi ndakarambiwe pe dufite manager ni shitani yigendera umuntu udatinya kugutangira raporo kwa boss nubwo waba wakerereweho umuntu umwe ati ngiye byarandenze pe
dore kwezi gushize bankase amafaranga kuberawe. None ndebye no kuri historique mbona nubundi barankase. Numvise na mumira no kuri Sheri. Lesi yahise amureba mu maso ahita abanza parika imodoka ku ruhande. Amureba mu maso nk'iminota ibiri arangije aramubwira ati ariko Sheri uzi kuri byose kuri njyewe. Gahita gatangira gucururuka no guca bugufi ati yego Sheri ndabizi. Arakomeza ati ntago wibuka ko nakubwiye ko nta mubyeyi ngira. Nakujijwe na mukuru wanjye ati ndabyibuka kandi ndabizirikana. Ariko ibigarura Sheri ndabizi ibigaruye kwikontrola birangukana rira. Lesi ahita amubwira ati Sheri witinya ni wowe buzima bwanjye kuko iyo ubabaye numva umutima wanjye hahindamo umuriro ku buryo mbura icyo nakora nkumva nahita nica umuntu n'ukuri. Gusa urukundo ngukunda rwo ni nk'ibisazi pe. Arakomeza ati tuzi ujya ukora akazi ushinzwe neza ntuzongere gukererwa pe. Dore nabonye imodoka mu gihe utaragura iyawe rero nzajya nzinduka mbanze nkugeze ku kazi mbone gukomeza si byo Sheri. Gahita gaseka atari ku Sheri sinkugore pe ni ukuri ati ahubwo nzajya nzinduka njyane n'imodoka y'akazi mpindura amasaha nabyukiraga. Lesi ati hoya Sheri ibyo ndabyiyemeje kandi nzabikora neza mpaka. Ahita yongera atwara imodoka baragenda kagenda kamuryamyeho ubona ko bishimanye disi. Muri ako kanya yahise ashiduka yumvise ubutumwa ku mashini ahita agenda arafungura abona ni mu makode ahita budekoda abona ni amafoto ya Sheri we Adiri yohereje yongeyeho ati Sheri wawe ameze neza usigaje misiyo ebyiri zonyine nkabareka mukikomereza ubuzima n'ubu kiriho atari ko ndakwizeye kubw'umukobwa wakora buri kimwe. Lesi yahise arakara icupa yari afite ahita rikubita ku gikuta rirashwanyuka duhita dusubira kuri Ayini ubona byamucanze atibaza impamvu umugabo yanze kumwitaba kumbi ntazi ko disi yagize ikibazo. Yakomeje guhamagara ariko abura umwitaba abandi nabo bari gushaka uko bamukangura barebye mu mufuka we babonamo tunini afanda araturebe abona n'utwa stress ahita akuramo kimwe aramutamika. Nyuma y'isaha imwe gusa yasinziriye cyane yicuye nimugoroba ashiduka aryamye ahantu atazi afanda ahita amubwira ati ariko ntiwaherukaga kuryama ati yewe bisa nabyo gusa murumuna wanjye kuva yakora impanuka nari ntararyama neza ngo nduhuke. Nageze aho rero ngira umunaniro mwinshi nitabaza ibi binini afanda aratangara ati kabisa biragaragara. Muri ako kanya yahise ahamagarwa n'abashuti be muribwa ko yari yahamagaye abashuti be bajyaga bakorana imisiyo z'ibanga bamubwira ko bageze mu mujyi yaza akabafata. Yahise ahaguruka afata ikote abwira afanda ati ndaje ahita asohoka afata imodoka arihuta ajya kubareba. Abagezeho bari babiri barabanza barasuhuzanya bishimye cyane ubona ko bakundanye cyane kandi bakunda akazi kabo. Ahita ababwira ati nimwinjire mu modoka nta mwanya wo gupfa ubusa. Bahise binjira baragenda barimo baragenda gusa yahise abona umuntu wambaye fime n'umupira wa jumper ubona ko asa n'ikihebe pe. Rero nk'umuntu ubifitemo uburambe n'ubunararibonye no muri iyo minsi hari hamaze guturika ibisasu bikomeye yarabishyetse gusa icyamukanze yabonye umuntu wari imbere y'icyo kigabo yari yambaye imyenda nk'iya Reyisi neza muri umuna we ndetse ubona ko bameze kimwe. Yahise yikanga parika imodoka ku ruhande vuba cya kigabo cyarebeye mu kirahure nacyo kuko bari bahagaze imbere y'inyubako ndende y'ibirahure kibona abantu baza bihuta bameze nk'abapolisi. Rero murabizi umunyabyaha n'umupolisi ni nk'injangwe n'imbeba cyahise kirabura umutipi wari ukiri imbere abakase inyuma y'inzu nawe yari yambaye umupira umupfutse mu maso bahita batatana. Byakatunda n'aba mutipi bazanye bahise baza biruka umwe akurikira umwe n'undi akurikira uwundi. Byakatunda yakurikiye wa undi umeze nka murumuna we ageze imbere abona ararenze niko gukata mu maveni aramwirukankana ubona ko abimenyereye kabisa. Bahirutse bambukiranya imihanda bahita batwereka wa mugenzi wa Byakatunda ahuye na cya kigabo cyaraje barabanza bararwana kabisa ubona ko bose bakora ibyo batojwe. Cyabonye kirembeje cyahise gikura agacupa mu mufuka kimupuriza mu maso ahita akinga ukuboko ariko bibubye ubusa gihita kimukubita umugeragwa hasi gihita kiruka. Tugaruka kuri Byakatunda rero bageze ahantu mu bantu benshi asa n'ubura wa mujama gusa akitegereza yahise abona umuntu wambaye nka wa muntu neza yahise yiruka ahita amuturuka inyuma mukubita umugeri agwa hasi abakuyemo ingofero. Yahise yikanga cyane arumirwa arahaguruka azunguza umutwe gusa nk'uko mubizi akaryoshye ntigahora mu itama kandi burya ngo n'imboga mbi ntizishira mu cyungo. Icyo tubasaba ni ugukora subscribe mugakora share
ndetse mukaduha na comment mu gihe mubona byagenze neza cyangwa byagenze nabi. Igice kizakurikiraho tuzabagezaho igice cya 13 ndetse n'icya 14. Bye bye, mugira amahoro y'Imana.